Reka nongere mbifurize ubuzima bwiza, ubuzima bumeze neza, ubuzima buzira ibikomere, ubuzima ubaho uyifuza, kuko nyine aribwo buzima wahisemo kubaho. Ibi ni ibintu nkunda kuvuga cyane, niba warahisemo kwishima, burya birashoboka yuko wakwishima. Kandi ubuzima bwe n'ubuyobora mu buzima bwo kubabara, nabyo bizakunda. Ubuzima ni wowe ufite ububasha, ufite urufunguzo rwo kubasha kugira gute kubuyobora aho ushaka kubuyobora. Nta kubaho ubereyeho abandi, ahubwo ndifuza yuko ubaho wibereyeho. Ibi ni byo mpora mbabwira umunsi ku munsi, iyo turi muri iyi session cyangwa turi gukora zino session cyangwa aya ma episode uko mugendamo yakwitikirana umunsi ku munsi. Twise ivure, ni gute wakivura, ni gute wakifasha mu buryo bwo gukira ibikomere. Abandi bafite ibikomere byinshi bitandukanye, ibikomere byo mu bwana, kuva mu bwana, bitewe n'uburyo warezwe, bitewe n'ahantu wakuriye. Ibyo ni ibintu bishobora kugiraho ingaruka umunsi ku munsi, kuko inshuro nyinshi ibyo twisangamo dukuze ntabwo ari uko twarahuye nabyo, ari uko dukuze. Hari ubuzima twisangamo dufite imyaka y'ubukure cyangwa tumaze gukura, ariko byaraturutse mu bwana, byaraturutse mu bwana. Ibyo rero ni ibintu ngaruka umunsi ku munsi. Mbanza no kubiseguraho, mwari mumaze iminsi mutabona episode, ariko nakomeje kunyandikira arufa ko nta kindi kintu tubwira, arufa ko utatubwira uburyo twakifasha, munyandikira ibibazo byinshi. Ariko harabifuje abenshi ko ngaruka cyane ku gikomere cy'uruhererekane. Uyu munsi rero nibyo nifuje yuko tukigarukaho, wenda tugakora part 2 yacyo, kuko gusubiza umwe umwe nabonye ari ibintu bitoroshye. Kiza rero mpitamo gukora short video kugira ngo mbashe kugira gute kuba nakongera kubivugaho, kuba nabasubiza ku bijyanye n'igikomere cy'uruhererekane. Nari nabivuze wenda abantu baza kujya kuri iyi channel Alpha Tua muraza kubisanga ikiganiro nakoze. Reka rero dukore n'ikindi kiganiro gikurikiraho, navuga ngo ni part 2 yacyo. Ariko nari impere mvuga ngo hari ibintu bitubaho dukuze ku myaka dufite, rimwe na rimwe ukibaza ibintu biturutse he. Yugira amahirwe no kubimenya yuko ibyo bintu byakubayeho, kuko ntabwo ari bose amenye yuko bamaze kugera mu kibazo cyangwa bagize ikibazo cy'ihungabana cyangwa bafite ibikomere cyangwa bamaze kuba icyo bakwita stress recording, namaze ku recording stress, kuko ibingibi narabivuze. Uzarebe kera abanyarwanda hari ibintu bitaga kunyuza umuntu misoto, nuko yabagariye agahaga karenza n'urugero. Tugere warengeje urugero nta nubwo ushobora guhumeka. Iyo warengeje urugero nta kintu ushobora gukora icyo gihe uburi gukora, uburi kubuya mu Kinyarwanda cyiza, ni ukubuya. Ni ukubura epfo na ruguru. Ukabura ikintu kuryama ntubishoboye, kwicara ntubishoboye, yewe no kugenda nabwo ni ingora abahizi. Icyo gihe uburi kubuya wabuze epfo na ruguru. Umuntu uri ikintu bamukoreraga kwari kumunyuza mu misoto, kugira ngo byibura bya bindi yariye abashe kubigarura abiruke, hanyuma yumve kagize gute kahumetse. Umuntu rero nawe agize ibikomere byinshi mu buzima bwe, ibi turi kuvugana kano kanya. Hari umuntu wawe n'ibikomere kuva mu bwana bwe, kuva yavuka, wambwira niba gute umuntu niba atarigeze aredwa na mama we, aredwa na papa we, ndetse ko n'abarezwe nabo nabo bafite ibikomere. Ariko umuntu atandukanye byibona n'uwakuze abona ababyeyi undi atarababonye. Hari uko utarababonye kuko wenda bagutaye uri muto, hari uko utarababonye kuko wenda wavutse bagahita bitaba Imana, hari uburyo ushobora kuba utarababonye wenda barishwe ngo muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, ibyo birashoboka. Ibyo byose rero ni ibikomere umuntu akorana nabyo. Hari umuhanzi nyarwanda warimbye indirimbo ngo njyewe menya naravukanye amaraso mabi, rwose ngo ngerageza gushaka byose bikanga ngo nakubaka serwakira ikazi kabisenya ngo nagira gute ibintu byinshi bivuga ngo mbese ni njye wavukanye amaraso mabi, ni njye Imana itabona. Hari abantu babayeho gutyo mu buzima bw'ibikomere bwo gukomereka. Ibiro nshaka kubivuga hiki, turi kwinjira kuri topic yacu ijyanye n'igikomere cy'uruhererekane. Inshuro nyinshi nubwo wakomereka rimwe,
wenda n'urugero iyo wakomeretse wenda kumubira ari ugukomereka bisanzwe hava amaraso wenda bakabaganga bakakora neza ariko inkovu ntago ibura kuza murabizi neza inkovu ntago ibura kuguma hahandi bivuze iki rero uzarebe ahantu hari inkovu n'umubiri waho baworoshye kurenza uwundi mubiri ufite bivuze iki anytime wakora iyindi mpanuka cyangwa kugira gukomereka ugakomereka ahandi niho hambere habanza kugira gute kwangirika bishatse kuvuga ngo rero no mu gihe wakomeretse mu buryo buri emotional mu buryo bw'intekerezo mu buryo bw'amarangamutima warakomeretse kuri icyo kintu igihe runaka uzongera guhura na kimwe cyagukomerekeje igihe buzahura na kimwe cyagukomerekeje biroroshye gukomereka cyane none no ku rwego rurenze kubera iki kubera yuko bya bindi bimeze nk'insubira ni ibintu bije bigaruka icyo gero none utagize amahirwe ngo ukore dizi cyanjye uhure n'umukansara ubasha kugufasha abashe gutuma ukira kuri cyanjye gukomere cyangwa ubashe gutuma cyanjye gukomere cyorohirwa kugira ngo ubashe kongera kwisanga umeze neza n'ikigaruka none kizaza ari simusiga do prince rero aho niho ndi kugera kuri wa muntu nabwiye ngo banyuzaga mu misoto kera wenda ubu ngubu ntabwo mzi nabi gikorwa uko ibikomere biba byinshi bigenda bibakondanse bigenda byiyegeranya niko wa muntu agera ku rwego rwo kutabasha kugira gute gutekereza neza ariko ubu ya nyine imwe twavugaga icyo gihe rero umeze nk'uko nayo babwiye yuko ni nka cya gipirizo cyamaze kuzura umwuka akantu gato kose kagikozeho biba byoroshye ko kagira gute kagituritse gato cyane uwo muntu rero nawe biba bisaba kugira ngo agende yigingisire n'abantu bamwegereye inshuro nyinshi barabibona bakabimenya bagatangira kugenda bigingisire kuri uwo muntu kuko ni wa muntu anytime uzasanga avuga nabi ibyo akora byose arabikora kicuza nyuma akavuga ati ariko ni gute nakoze ibintu nk'ibi ngibi already ubwonko bwamaze kuzura nta kibasha gutekereza ku kintu agiye gukora nta kibasha kumenya ngo ikindi agikora ryari ni gute ibindi bubishyire ku murongo ibikaza kubanziriza ibi ngibi ntabwo bishoboka tibishoboka uriya muntu ro wari yagahaga cyane nta kintu ashobora gukora atarabanza kugira gute kuruhuka ngo ibyo yariye abashe kugira gute kubigabanya ni n'umuntu wabashije gukomereka ku rwego rwo hejuru kuba wabana n'umuntu agahora gukomeretsa kuba wakundana n'umuntu agahora gukomeretsa kuba uri umwana kozwa ku nkeke cyangwa abantu bakurera baguheza ku nkeke ari umugabo ahozwa ku nkeke n'umugore cyangwa umugore ahozwa ku nkeke n'umugabo ugahora wihangana nibwo uzagera ku rwego utangira kujya ufata imyanzuro mu buryo butunguranye ese wibwira yuko iyo myanzuro ari wowe uri kwifatishwa na circonstances na situation wanyuzemo byamaze kuba byinshi mu mutwe wawe nta garuriro ugifite nta limite nta gutekereza kundi ugifite ikije cyose wumva wahita ufata umwanzuro kugira ngo utabitindamo icyo gihe wamaze kurambirwa ubwonko wabwo aramaze kugira gute kunanirwa noneho rero niho twagize ku gikomere cy'uruhererekane ese uwo muntu umeze gutyo uwo muntu wangiritse kuri urwo rwego uwo muntu wakira ibintu byinshi bibi muri we urambwira yuko umwana azabyarira muri ibyo bikomere azahabwa iki n'ubuhe burera azahabwa nihe ke yazahabwa ku mwana bashaka ke yashaka kwitabwaho akeneye afegiso y'ababyeyi uwo muntu ubyaye nicyo ugiye kumuha hari filime negeze ndeba mbona umwana wavutse agahita ashyirwa mu ishyamba akurana n'inyamaswa yaravutse ari umwana w'umuntu umeze neza afite amaguru n'amaboko arerewe mu ishyamba inyamaswa nizo zabashije kumurera no kugenda yagendaga nk'inyamaswa kandi yari umuntu n'imvugo ye ntabwo yavuga imvugo y'abantu yavugaga imvugo y'inyamaswa ku buryo niyo yavugaga inyamaswa zamumenyaga zikumva ko ari inyamaswa ngezi yazo iri kuvuga kandi yarajyanywe mu ishyamba ari umuntu uko rero nako umuntu wakomeretse ufite ibikomere iyabyaye umwana akamubyara muri ibyo bikomere nibyo amuhereza ibyo yamize
rimwe na rimwe njya mbivuga batarufa kubira icyo buravuga rira jambo, ariko kano kanya ufashe ikirahure cy'amata ukakinywa bikaba ngombwa kuruka, ntabwo wajya kuruka ngo uruke Fanta ya Coca cyangwa uruke Orange. Sano ntabwo bishoboka. Icyo uruka nicyo wamize, uruka icyo wanyoye, uruka icyo wariye. None uwo mwana uratekereza wowe n'ubuhe burere, niheke ugiye kumuhereza, niyafegisi ugiye kumuhereza mu gihe wamubyare mu bikomere. Niyo mpamvu rero mba ndahangaha, ni bya bikomere by'urererekana. Uwo mwana icyo wamize n'icyo umuhereje mu kuvuka kwe. Niba ntake yabonye uwo mwana akavuka, ntake yafite y'umubyeyi, uwo mwana azakora yumva ko abandi bana barerwa nkawe. Yumve ko nyine umwana agomba kurerwa nta keya, nta fegisiyo, nta rukundo rw'ababyeyi, nta kumwitaho. Umwana akurane iyo mindset, akurane iyo myumvire. Kandi ibi narababwiye ngo mu myaka itanu iby'umwana yabonye, iby'umwana yakiriye, iby'umwana yumvishe, ibyo nibyo bimurema bikamugira umuntu w'umugabo cyangwa umuntu mukuru. Nibyo bimurema nyine uwo ari we nyuma y'imyaka itanu itandatu. Kuko mu myaka itandatu kuzamura adevelopa ibyo yakire muri ya myaka. Niba yaravutse nta rukundo, nta keya, nta ki uratekereza we ibyo azadevelopa ni ibiki? Azumva ko abandi bana bose barerwa nkawe. Nihandi uzajya gusanga umwana najya no mu bandi usanga ari kwigunga. Umwana niba ari ku ishuri abandi nibasurwa ubone ntabyo bimubwiye. Yasi umwana we biti nukubira iki? Ntabyo yigeze abona. Uyu murenganya. Hari abantu dufite rero muri iyi minsi nabo bameze gutyo, bahuye n'ibikomere byinshi basimbyitayeho, ntacyo bimbwiye. Ejo mpamvu umuntu rimwe na rimwe tukamubreminga, tukamunenga, tuvuga ngo ateye nabi. Riyiroma ntabwo ari ukateye nabi, ahubwo nibyo yakiriye mu bwana, nibyo yadevelopye. Ibyo yakiriye nibyo byamugize uwo ari ubu ngubu. Umuntu wese azabimenya gute ko yakomeretse kugira ngo akire? Nuko azegera umukansara, nuko azahura n'umuntu umugira inama, nuko azahura n'umuntu umufasha gukira ibyo bikomere, amuhereza umwanya, akore session, akore desharijoma kugira ngo bya bikomere bigire gute bikire. Wa mwana rwavutse muri uriya buryo nawe azakura muri ubwo buryo. Urakeka najya gushaka azashaka ko bahuje, nagirwa amahirwe nabwo yo kumubona, kubera yuko azatekereza yuko n'umundi gushaka nta kimaze, yuko nta rukundo yabonye, nta munezero yigeze abona ababyeyi, nta keya yabonye. Umuntu uzashaka umwana wavutse muri ubwo buryo rero nawe azahora ababaye, kuko nta rukundo azigera abona mu rukundo rwabo, muri relationship yabo ntabwo azigera abona, nta munezero azigera abona, kubera yuko azatanga ibyo atabonye se, ntabwo azatanga ibyo atakiriye. Rimwe na rimwe rero nawe uzasanga ingaruka zigenda ziba. Ngahora mbwira abantu nyaboneka bajya gushakana, mwe mwa mufite kwicara, bibaye byiza mukegera umukansara uri bugufi yanyu, cyangwa mwanyandikira mwampamagara tukakorana session mu buryo bwa online aho waba uri hose birashoboka. Hanyuma ukajya gushaka ibikomere byarakize, ukamenya ngo ngiye gukora iki ngiki, ibyishimo byanjye birahangaha, umunezero wanjye urahangaha, ubu narakize, icyo ngiye gutanga cyangwa umupartner wo tugiye kujya muri relationship twenda kuzabana, tuzabana meze neza nta gikomere mfite, mpagaze neza ku buryo tuzabyara azakira urukundo rwa nyarwo rwuzuye. Nuko rero ibikomere bigenda bihererekanwa, kubera yuko icyo wakire nicyo wakira, nicyo utanga, icyo wakire nicyo utanga, nicyo uhereza umwana. Umwana aragikurana akazagereza uwazabyara n'uwo bazashakana, nabo babyara bakabyara uwo nguwo, kuko ntacyo bafite cyo kumuha, kuko ntacyo bigeze babona. Ubwo rero abantu mwe mufite abana muzi ko banyuze mu bikomere, bamuzi ko babonye byinshi mu rushako rwanyu, cyangwa wabonye byinshi mu mikurire, mu mibereho yawe, ukeneye kubanza kugira gute? Kubanza gukira ibyo bintu kugira ngo ugire umuntu kwiyunga wo mupartner, ugire umuntu ugira gute mukomezanya runo rugendo, ukeneye kubanza gukira. Wivuga ngo nta kibazo bafite, kubera yuko igikomere ashobora gukomereka nonaha, bikazagaragara nyuma y'imyaka 20 cyangwa 30 agiye gushaka, cyangwa na nyuma yuko ashaka bikagaragara. Umuntu akibaza ngo byagenze bite ku uyu muntu twashakanye ari muzima, ku uyu muntu twakundanye ameze neza, byaje kugenda bite? Already ni cya kindi cyo mugana cyabaye developpe, kigaragara mu gihe gishaki, hanubwo cyagaragara ushaje. Abantu mukurikirana amateka murabizi, mu gihe ngo bateraga zira za bombe za Hiroshima na Nagasaki, baravuga ngo n'uyu munsi haracyari ingaruka abantu bagifesinga.
uyu munsi ziracyari mu kubyara kw'abana biterwa n'ikizi ingaruka zose z'ikintu ntabwo zita zigaragara mu buryo buri direct hari zigaragara hacigiye kinini cyane uzacunga hari igihe ushobora kugwa hasi cyangwa koza impanuka nubwo batabona ikibazo wagize ariko nyuma y'irunaka ukajya wumva umugongo uri kukurya ukibaza byagenze bite nizangaruka z'aya mpanuka wakoze nibyo bitangiye kwigaragaza ubu ngubu so nshuti zanjye rero iyi ni episode yari kwirukiyeho kugira ngo dukomeze ariko nyuma y'ibyo byose ukeneye no kugifata umwanya ukaruhuka niyo mpamvu wenda kwanta kurikirana iyi channel mugiye kudajya mubona twanagiye twatembereye twafasha abantu twagiye mu misozi twagiye gusangira tuganire tuzamuka imisozi twishime dukina imikino kuko nabyo birafasha mu bijyanye no kugira gute no kuruhuka izindi gahunda zose muzazibonera kuri iyi channel ukomeze mubane natwe rero kandi bihe byiza ndabifuriza ubuzima bwiza buzira ibikomere njyewe ndi Alpha nimirangiye murayibona ku kiganiro hasi ushaka kumpamagana no kunyandikira nta kibazo twavugana Imana ibarinde.